atarinze inzira ipfa kugera hano hano maheruka kera cyane ariko nago nakumva abavandimwe bageze ibyago ngo no kutabatabara ndumva yuko bafashe uyu muryango ku bintu byabo byangijwe no ku bintu uyu musaza yakagombye kuba yaradosigiye kuba bagira ikintu bafashe uyu muryango kubera yuko urabona ko biteye n'inkunga y'umuriro umusaza hari umuhungu babanaga w'umwuzukuru ku ruhande rwa SP Habiyaremye Manwe wari mu kigero cy'imyaka 94 wari ari kumwe n'umwuzukuru we mu nzu twaratabaye na polisi tugerayo usanga inkongi iri kuba dufatanyije n'abaturage tugerageza kuzimya umuriro ariko kuko umuriro wari mwinshi kandi haraba reka tubifurize ibihe byiza bakunzi ba Bizaza TV Rwanda reka mwese aho muri mu mirenge itandukanye mu turere 30 tugize u Rwanda mu ntara zigize u Rwanda uko arenye iburasirazuba iburengerazuba amajyepfo ndetse n'amajyaruguru namwe mutwumva muri mu mujyi wa Kigali dukomeje kubaha ibyiza kandi tubahana ikaze ku muryango mugari wa Bizaza TV y'u Rwanda hari inkuru rero y'umuturage wo mu majyepfo rwose ejo waraye ahiriye mu nzu n'umusaza abivugwa ko yari afite imyaka 90 mwese muri mu karere k'ibiyaga bigari ndabishimira kandi ngomeze kubabwira ngo muhawe ikaze wo gukomeza kuri subscribe kuri Bizaza TV Rwanda ugakora share ku biganiro byacu tukugezeho bya buri munsi cyane cyane amakuru abavugwa ku bitangazamakuru bitandukanye abagiye yandikwa hirya no hino hatandukanye uyu muturage rero ni iki cyamwishe mukunze kumva kenshi hirya no hino mu gihugu ko hari ikintu bita inkongi z'umuriro cyangwa se gushya kw'abantu amazu ibintu biba byaturutse ku cyo bita electricity cyangwa se ku muriro w'amashinyarazi uyu musaza rero bivugwa ko yahiriye mu nzu agashya agakongoka ninkubwira ngo agakongoka wumve ko yahiye baraza baribye nta kintu babashije kuba batabara uyu musaza rero yari ari mu nzu hamwe n'umwuzukuru we bivugwa ko ejo rwose mu masaha ya saa 7 na saa 8 aribwo iyi nkongi yabaye nk'uko byemejwe n'umuyobozi ushinzwe na muvugisi wa polisi mu ntara ya Majyepfo wakibaza uti ese kugira ngo uyu musaza ashye byaturutse he byaturutse kuki ese byagenze gute nk'uko abaturanyi b'uyu musaza babitangarije ikinyamakuru rya BTN TV bavuze ko uyu musaza rwose yari yibereye mu rugo n'umwana we maze inkongi y'umuriro babona irabaye ariko bikavuga ko byaturutse kuri siriko yakozwe n'amashanyarazi mu rugo rw'uyu musaza ariko twese twarestaye ubwo rero nanjye nunguwe nuko numva yuko inkongi y'umuriro itwikiye umusaza wacu mu nzu dutunguye cyane nimba ari insinga mbi cyangwa insinga nziza ntabwo tubizi nyamenye saa 11 n'igice ubutabazi njye nzamutse nsanga imodoka ya rege yahageze igeze hariya ku munyerezo kubera yuko njye natarinze inzira ipfa kugera hano hano maheruka kera cyane ariko nago nakumva abavandimwe bageze ibyago ngo no kutabatabara ndumva yuko bafashe uyu muryango ku bintu byabo byangijwe no ku bintu uyu musaza yakagombye kuba yaradosigiye kuba bagira ikintu bafashe uyu muryango kubera yuko urabona ko biteye n'inkunga y'umuriro gusa umuyobozi wa polisi iyo mu majyepfo nubundi yagaragaje ko iki kibazo cyabaye ko aya makuru kuko ari impamo ko ibi rwose byabaye kuri uyu munsi rwose wa kabiri w'icyumweru ko uyu musaza yari ari mu rugo we n'umutu n'umwana we n'umwuzukuru ariko byibura baje gutabara basanga umwana we aracyari muzima amakuru kandi akomeza atugeraho nuko uyu musaza
icyatumye byibura ashya batabaje polisi batinze kandi batabaza rwose ingose ifirimbi yamaze ikwirenga. Rero niyo mpamvu ibintu byakomeje kugorana. CP rwose Habiyaremye Emmanuel, umuvugizi wa Traffic Police mu Majyepfo, yakomeje akangurira kandi akagira inama abaturage kwirinda gukoresha ibijyanye n'amashanyarazi inabi. 2024 2024 2025 z'umugoroba mu karere ka Kamonyi, umurenge wa Runda, akagari ka Kagina, akagari ka Gasharara, twahawe amakuru ko habaye inkongi y'umuriro mu rugo rw'umuturage umusaza wari mu kigero cy'imyaka 94 aho yari kumwe n'umwuzukuru we mu nzu. Twaratabaye na polisi tugerayo sanga inkongi ya iri kuba, dufatanyije n'abaturage tugerageza kuzimya umuriro, ariko kuko umuriro wari mwinshi kandi harabayeho no gutinda gutabaza, inzu yarahiye ndetse uwo musaza wari uri no mu zabukuru kandi unarwaye ntiyabashije gusohoka, umuriro wamutwikiyemo. Ariko umwana w'umwuzukuru we avamo. Kugeza ubu rero iperereza ry'ibanze ryerekana ko iyo nkongi yatewe n'amashanyarazi icyo twita kuri sirikwi. Ikindi ibyahiriyemo ikigereranyo cyakozwe kirageza muri miliyoni imwe y'amafaranga y'u Rwanda. Cyakurikiyeho rero birumvikana ni imihango ijyanye n'umuryango uri gushingura kwigendera, kandi turihanganisha umuryango we. Ikindi ntabwo twabura gutanga ubutumwa ngo ubundi nko kuri iriya kesi kugeza ubu biri kutwereka ko ari ikibazo cy'amashanyarazi, abaturage barasabwa icya mbere kugenzura instalasiyo yabo y'amashinga ari mu nzu. Hari ukuntu insinga zisaza bitewe n'uko nyine n'inzu wenda ishaje, cyane cyane insinga zikora ziba ziri munsi y'amabati ziri mu gice cya plafo, kwa kundi izuba riba ryaravuye ari ryinshi insinga zigashishuka, zashishuka zigakoranaho zigatera kurusirikwi inzu igashya. Kuri iyi kesi rwose binatwereka ko ari cyo gishoboka kubera ko umuriro waturutse n'ubundi muri purafo. Ikindi abantu bagirwa inama yo gusiga bacomoye ibikoresho by'amashanyarazi, kudacomeka ibirenze ubushobozi, gushaka abatekinisiye babyize babizi. Ikindi tugasaba abaturage kugira ubwishingizi bakabinstalira insinga z'amashanyarazi batabizi, bityo ko bishobora kuzagira ingaruka aho bishobora kuzatuma amashanyarazi akomeza kwica ndetse no gutwara ubuzima bw'abantu. Hari n'indi nkuru kandi iri kuvugwa mu majyaruguru mu burengerazuba bw'u Rwanda mu karere ka Rubavu, igaragaza ko abozukuru ba shitani bakomeje kubica abigacika. Bati bimeze gute? Ejo ntitwabagezeho inkuru yuko abuzukuru ba shitani bimutse bakava mu nkengero z'umujyi wa Rubavu bakaba baragiye mu murenge wa Cyanzarwe, aho abuzukuru ba shitani baraza niba kwitanye nawe bakwambura utwawe iyo wanze kutubaha, ubwo ni ukwasiga ubuzima cyangwa se ugakubitwa akakahava. Abaturage benshi bakomeza kurekarama bavuga ko byibura bagize amahirwe bakatabarwa n'inzego zibishinzwe cyangwa se inzego zishinzwe umutekano mu karere ka Rubavu bura abagira amahoro. Abaturage bakomeza bavuga ko iyo rwose utashye mu masaha ya saa 12 cyangwa saa moya wenda akazi kabaye kenshi, uba wizeye neza ku munsi yaba telefone, imashini n'udufaranga wakoreye rwose nta na kamwe uribuze gucyura cyangwa se byose ukaza kubibura hamwe n'ubuzima bwawe. Bakunda kwambura hejuru ya saa 12 kuzamura kugeza mu masaa 3 ndamundu cyaho ngaho nyine bo bategera ku masaha bafite amasaha bakoreraho
ubyo saa 11 z'umugoroba utanyura muno bakubona bagahita baza kukwaka ibyo ufite byangombwa bakanakwica barahamburiye abantu cyane ngo mugiye gishize hari umugabo witwa Sembe butuye hano hepfo bamutangiye avuye ibusigari hanyuma mutera igisu cya hano yaratashe avuye kudusura ibusigari atashe nimugoroba nimugoroba avura nabo kwica gitari bahita bamutera igisu bamwambura itaki yarafite barangije baramuryamisha yahavuye bamurambika indangamuntu hejuru arangije n'abantu bahamukuye kugira ngo ataye baramwambura mutera n'ibisu mu mutwe na telefone baratwara barasaba rero ko byibura inzego z'umutekano mu karere ka Rubavu ndetse no mu gihugu batabaza rwose ko iki kibazo cy'abuzukuru ubashitani icyakomeza kuba cyahabwa ubuti kandi urambye nshuti bakunzi babiza TV Rwanda nkomeje kubashimira kandi mbifuriza ibihe byiza rwose amakuru yacu nakagaruka turaza gusubira mu kanya ku makuru arambuye nitwa Eric Nshimimana na indi neguza naho ubutaha.